Reka nongere mbasuhuze mwebwe munejejwe no gukurikira ibi byigisho tugenda dutambutsa ku mbuga nkoranyambaga. Uyu ni umunsi ukurikiyeho w'icyigisho cya kabiri kivuga ngo ngirene kugira ngo muhagarare imbere. Twatangiye ivuna rifite insanganyamatsiko ivuga ngo itegure gusanganira Imana yawe, aho twabonye icyigisho cya mbere cyavugaga ngo mbese wamuhagarara imbere. Twabonye yuko abanyabyaha batashobora guhagarara imbere y'Imana kuko ibyo batekereza byanyuranya n'ubushake bw'Imana, ibyo bagambirira byanyuranye n'uko Imana ibyifuza. Ibyo twarabibonye mu cyigisho cyatambutse cya mbere. Yewe n'abantu bagize umwanzuro bafata muri bo babonye yuko badashyitse imbere y'Imana ahubwo hari indi myiteguro basabwa. None icyigisho cya kabiri kije kivuga ngo ngirene kugira ngo muhagarare imbere. Iki ni ikibazo buri muntu wese yakibaza niba namwitegura afite ho gusanganira Kristo, kandi Kristo agiye kuza vuba bidatinze. Ashobora kwibaza iki kibazo ngo ngirene kugira ngo muhagarare imbere, bityo akaba yunze mu magambo abagabo babajije Petero ku munsi wa Pentekote. Igihe Petero yari amaze kwigisha icyigisho, Petero yari amaze kubwiriza amagambo meza, maze ngo ku murongo wa 37 w'igice cya kabiri cy'ibyakozwe n'intumwa ngo abo bantu bumvishe ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati, bagabo bene data, mbese tugire dute? Mbese amagambo twiganye ubushize yuko umunyabyaha atabasha kujya mu ijuru ngo arebe Imana bahanganye, ayo magambo wayakiriye ute? Mbese wisuzumye wasanze nawe utari umunyabyaha? Niba uri umunyabyaha nawe wakagombye guhagarara muri uyu mwanya w'abo bagabo ukabaza Petero n'izindi ntumwa ngo bagabo bene data tugire dute? Aya magambo niba twariganye, niba nawe yaragucumise mu mutima nk'uko n'aba bagabo bacumiswe mu mutima n'ijambo ry'Imana, ukabaza ngo tugire dute? Ngo Petero arabasubiza ati, nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwe iyi mpano y'umwuka wera. Petero yabasubije igisubizo cyiza ngo mwihane kandi mubatizwe buri muntu ababarirwe ibyaha bye, namwe muzabone iyi mpano y'umwuka wera. Na muntu ufite ibyaha Uwiteka yazahereza ihembura rya mwuka wera ku rugero rushyitse, kugira ngo akomere atabanje kwihana ibyo byaha bye. Nicyo gituma umuntu agomba kwihana kugira ngo ahabwe mwuka wera. Petero ngo arabashubije ati ngo nimwihane kugira ngo namwe muzahabwe mwuka wera. Yabahaye mwuka wera abararikira kwihana, arababwira ngo aho mwakura mwuka wera ni ukugira ngo mwihane. Amagambo yacu tugiye kwiga uyu munsi nayo arabashingiye kuri iki kibazo ngo mbese tugire dute? Ngo ngirane kugira ngo mbashe guhagarara imbere y'Imana, niba nashyitse, niba ndi umuntu udatunganye, ngirane kugira ngo mbashe kuyihagarara imbere. Hari ikintu usabwa mwene data, hari ikintu usabwa. Niyo mpamvu nanone Petero yongeye asubiramo aya magambo mu byakozwe n'intumwa igice cyaho cya gatatu murongo wa 19 nahasubiramo ibyo kwihana. Bwa mbere yababwiye amagambo yo kwihana no kubatizwa, noneho ku murongo wa 19 w'igice cya gatatu haranditse ngo nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ibone uko iza ituruka ku Mwami Imana. Nanjye ndababwira bene data, mwihane iminsi yo guhemburwa ibone uko izaza ituruka ku Mwami Imana. Bwa mbere yari yabararikiye kwihana no kubatizwa. Kwihana no kubatizwa. Yesu yaravuze ngo mu gitabo cya Yohana, Yesu hari amagambo yabwiye Nikodemu yerekeranye no kubatizwa.
Kubatizwa bura ni ikintu gikomeye cyane. Bene data kubatizwa ni ikintu kiri mu mugabane ukomeye Imana yahaye abantu. Nubwo abantu basigaye bagenda bagikerenza bakishyiriraho ibyabo, ariko kubatizwa Kristo ubwe yarahagaze arangije abwira Nikodemu amagambo akakaye yerekeranye n'ibintu byo kubatizwa. Arangije ngo Yesu aramusubiza ati, "Nukuri nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana." Umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka, uwo nguwo ngo nasezerere kwinjira mu bwami bw'Imana. Ntabwo yakinjira mu bwami bw'Imana, uwo nguwo nta nubwo yashobora kurebana n'Imana. Umubatizo. Umubatizo nacyo ni ikintu gikomeye, nubwo abantu bo muri iyi minsi basigaye bagenda bahindura umubatizo. Ibyanditswe byera biratubwira ngo Yesu yabatijwe mu mazi menshi. Intumwa ze igihe Filipo yabatizaga inkone, yayibatije mu mazi menshi. Ariko ejo bundi muri 313 haduka umwami Konstantini, araza aravuga ngo umubatizo w'amazi menshi ukurweho, ahubwo umuntu abatizwe ku gahanga. Uwo ni umubatizo wigishijwe abantu, kandi atari umubatizo uturuka mu ijambo ry'Imana. Iyo ni inyigisho yaje ituruka mu bupagani, atari inyigisho ituruka mu ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu Matayo aza yerurira abantu bakurikiza ibintu byashyizweho n'abantu bitategetswe n'Imana. Matayo Yesu akabihamya neza igice cya 15:9 ngo bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Umubatizo wo ku gahanga, bene data, ntabwo ari umubatizo wahamijwe n'ijambo ry'Imana. Umubatizo nyakure ni umubatizo wo mu mazi menshi. Yesu yavuze ngo umuntu utabyaho bwa kabiri n'amazi n'umwuka ntiyabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Kandi Petero yagiriye abantu inama yo kubatizwa. Ni ukuvuga ko kubatizwa yabategetse ni ukubatizwa mu mazi menshi. Kandi kubatizwa mu mazi menshi, ibyo byonyine ntabwo bibasha kugukuraho ibyaha. Ahubwo icyo ngicyo ni ikimenyetso ubuhamirije itorero yuko hari aho uvuye n'aho ugiye, ariko ku Mana bigusaba kubyarwa n'umwuka. Mwuka wera w'Imana akakubatiza, mwuka wera akagusabamo, maze agakuramo ya myanda yo mu mitima yawe. Umutima nawe wawe nawe ukabatizwa, atari ukubatizwa ku by'umubiri gusa. Kuko ngo mwuka wera naza azatsinda ab'isi, abemeza iby'ibyaha, abahugurire gukiranuka. Umva, umuntu wabatijwe by'ukuri ni uwabatijwe n'amazi, nyuma akaza akabatizwa n'umwuka. Uwo ni we muntu ushyitse, uwo ni we muntu uri ku kigero cyo guhagarara imbere y'Imana, uwo ni we muntu witeguye gusanganira umwami Imana, umuntu wabyawe n'amazi n'umwuka. Kandi umuntu utarabatijwe wa mubatizo washyizweho n'abantu, umubatizo washyizweho na Konstantine, atari umubatizo washyizweho n'Imana. Umubatizo washyizweho n'Imana niwo tugomba kubatizwa, kandi tukabatizwa mu izina ry'Imana Data n'Umwana na Mwuka Wera. Igitabo cya Matayo hari amagambo kitubwira. Matayo igice cyawo cya kabiri, igice cyawo cya gatatu, 2. Hari ubutumwa Yohana yabwirizaga, ngo Yohana umubatiza yigisha abatiza. Yohana iyo yigishaga yarabatizaga, nk'uko Kristo yatumye intumwa ze ngo nuko mugende mwigisha amahanga yose, mubahindura abigishwa ngo kandi abemera mubabatize. Niyo mpamvu kwigisha bigomba kugendana n'umubatizo, kuko umubatizo ugaragaza umuntu wemeye. Yohana ngo yabwiraga abantu ngo mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Igice cya 3:2 nibwo butumwa Yohana yabwirizaga, ari nabwo butumwa ntigeze ntandukira. Nibwo butumwa n'ubu ngubu ndi kubwiriza ngo nimwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Ushobora kuba warabyawe n'amazi ariko umwuka utarakubyara, uwo nguwo ntabwo yiteguye gusanganira Imana. Muri ibyo byose ushobora kuba utarabyarwa n'amazi n'umwuka, ntabwo witeguye gusanganira Imana. Umuntu witeguye gusanganira Imana ni umuntu wabyawe n'amazi n'umwuka. Muvandimwe, ndakurarika, itegure gusanganira Imana yawe nk'uko insanganyamatsiko y'irivuna ibivuga. Nanone dusomye igitabo cya
urwandiko Petero yanditse yabwiye abantu yuko umuntu uneshwa na Satani, umuntu utabasha kunesha Satani, uwo ngo natazabasha kubona Imana. Arangije abahugura mu magambo meza cyane yo ku gice cyaho cya mbere, igice mu rwambere rwanditse na Petero, igice cyaho cya gatanu umurongo wa munani. Petero arangije ahugura abantu arababwira ati: mwirinde ibisindisha kandi mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwo yaconcomera. Mumurwanye mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye. Muzi yuko data muzi ko be muzi yuko bene data bari mu isi muhuje imibabaro. Aha ngaha Petero aratubwiye ngo umurezi wacu Satani ngazerera nk'intare yivuga ashaka yaconcomera. Niyo mpamvu tugomba kwirinda ibisindisha kandi tukaba maso. Ibisindisha bivuzwe biri mu mwoka abiri. Hari ibisindisha by'inzoga zisembuye, hari n'abantu basinda inyigisho z'ibinyoma, kuko inyigisho z'ibinyoma nazo zigereranywa n'inzoga, niko ibyanditswe byera bivuga. Niba hari inyigisho z'ibinyoma wakiriye muri wowe, inyigisho zitaturutse muri Bibiliya, iyo ni inzoga wanyweye kandi ugomba kuruka. Igihe izo nyigisho z'ibinyoma zikikuyobora kandi ukizigenderamo, izo nyigisho warazisinze, izo nyigisho kandi zizakurimbuza. Izo nyigisho tugomba kuzihana, tukareba iki ijambo ry'Imana rivuga, atari uko umubwiriza runaka yavuze. Niyo mpamvu mu mwiteguro tugomba kugira, twakagombye kureba niba hari ibinyoma twakiriye, hanyuma tukabizinukwa tukabicikaho. Niko kwitegura nyakuri, niko kwitegura Imana ishima. Kuko Adamu na Eva bakimara gucumura, abantu badukanye inyigisho nyinshi zigiye zitandukanye, nabo bagiye biyumvamo inyigisho zabo ku giti cyabo. Urugero nk'umukurambere wacu Kayini, Imana yari yarababwiye ngo iyo amaraso atavuye ntihaba kubabarirwa. Ariko igihe bari bagiye gutamba we na murumuna wa Abeli, Kayini we yishimiye gutamba imyaka iva mu mwero we w'ubutaka. Iyo ni inyigisho Kayini yari yihimbiye, atari inyigisho yigishijwe n'Imana. Nawe hari inyigisho wiyigishije cyangwa inyigisho yaturutse ku bahanuzi b'ibinyoma, izo nyigisho niba uzi ukizifite muri wowe, izo nyigisho nizizatuma ugira umwiteguro mwiza ushyitse, umwiteguro wo gusanganira Imana. Izo nyigisho zizakugwabiza mu ntekerezo, maze umwiteguro wo gusanganira Imana uburangiriye aho ngaho. Urwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya kane umurongo wa mbere yaravuze ngo: ariko umwuka avuga yeruye ati, mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni, bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye. Ibihe bizaza benshi bazagwa bave mu byizerwa. Iki gihe tugezemo, aho umwigisha wese ari guhagurukana inyigisho y'inzaduka adakuye mu ijambo ry'Imana, akagenda akayigisha abantu kandi bakayirundukiramo, hanyuma abantu b'Imana bakayoba. Iki nicyo gihe tugezemo, aho buri muntu wese ari kwiyumvamo hari icyo ashaka kubwira isi. Ababwiriza benshi bamwe babwiririza mu mafilime y'urukozasoni, abana bagahagarara bakagenda bakiga ayo mafilime y'urukozasoni. Hari n'abitwaza ijambo ry'Imana bakirata ko ari abapasiteri cyangwa ari abavugabutumwa abandi, hanyuma bakayobya abantu babayobeshereje muri Bibiliya. Inyigisho zo kuyobya abantu bishingiye ku ijambo ry'Imana, izo ngizo nazo zaradutse, nizo turimo muri iki gihe. Izo nyigisho ntabwo zatuma twitegura gusanganira Imana, ahubwo ziratudindiza, zigatuma ibitekerezo byacu bitekereza ku bihimbano by'abantu. Niduha umwanya ijambo ry'Imana ngo turyicaremo turicukumbure. Urugero nk'ikintu cyaje abantu basigaye baharaye bavuga cyane, iyo abantu bavuga ngo n'intungane ngo bwira icumuye karindwi. Bantu b'Imana, iryo somo ryanditse hehe muri Bibiliya ngo intungane bwira icumuye karindwi? Icyo kintu naho cyanditse
ufashe na Bibiliya ugahera mu itangiriro ukagera mu byahishuwe. Icyo kintu naho byanditse ngo intungane ebyiri icumi ye karindwi. Kandi iyo uvuze iryo jambo ubuhakanye icyo Yesu yaje kudukorera. Kristo yaje kutwitangira kugira ngo abantu bazinuke ku cyaha bacike ku cyaha batandukane nacyo. Kandi hari abantu benshi b'ingero zifatika bagiye bacika ku byaha bagatandukana nabyo ntibanacumure yewe. Urugero Yobu. Yobu yacumuraga kangahe? Yobu n'umukiranutsi Imana yarebye ikamwishimira kandi Yobu ari hano mu isi ikamwishimira. Rero Satani yumvisha abantu ko batagera ku rwego rwo gutungana ngo bagere ku rwego rwo hejuru aho Imana itabemera. Abantu b'Imana barahagera. Naho iryo somo ngo intungane bwira icumi ya karindwi, iryo somo ryazanywe n'abigisha b'abanyabinyoma. Turi kureba icyo twakora kugira ngo turusheho kwitegura Kristo ugiye kugaruka. Mu gitabo cy'ibyahishuwe, ikimenyetso cya gatandatu kimenwa, habayeho ihungabana ridasanzwe, abantu barakangarana ku buryo nta n'umwe wari witeguye. Harabajijwe ikibazo ngo mbese ninde ubasha guhagarara adatsinzwe? Mbese nanjye reka mbabaze iki kibazo, ko Kristo agiye kugaruka, ninde uzabasha kumuhagarara imbere adatsinzwe? Icyo kibazo turaza kugisubizwa n'ijambo ry'Imana. Byahishuwe igice cya gatandatu, reka dusome ayo magambo. Haranditse hati ngo nuko mbona amenye ikimenyetso cya gatandatu, habaye igishyitsi cyinshi, izuba ririrabura nk'ikigunira kibohesheje ubwoya, ukwezi kose guhinduka nk'amaraso, inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi nk'uko umutini unyeganyejwe uragarika imbuto zawo zidahishije, ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo, imisozi yose n'ibirwa bikurwa ahabyo, abami bo mu isi n'abatware n'abakomeye n'ab'ingabo n'abatunzi n'ab'ububasha n'imbata zose n'ab'umudendezo bihisha mu mavumo no mu bitare byo ku misozi. Ngo abami, abatware, abakomeye n'aboroheje, ngo bose bihishe mu mavumo yo ku misozi. Bose barihishe barebye iby'Imana ikoze. Babwira imisozi n'ibitare bati nimutugweho, muduhishe amaso y'iyicaye kuri ya ntebe n'umujinya w'umwana w'intama, kuko umunsi ukomeye w'umujinya wayo usohoye. Kandi ninde ubasha guhagarara adatsinzwe? Ninde ubasha guhagarara adatsinzwe? Aba bose birukiye mu mavumo, birukiye mu bitare, baravuga ngo mwa bitare mwe mutugweho. Aho ngaho we ntabwo uzabarwe muri uyu mubare ubwo Kristo azaza, cyangwa ikintu kidasanzwe kizabaho, maze ukavuga ngo icyiza ni uko mbona ibitare byangwaho kuruta uko Kristo ya kuruta uko nasanganira Kristo. Umunyabyaha akifuza kurimbuka we ubwe, nk'uko amagambo twize mu cyigisho cya mbere yatwerekaga uburyo ngo umunyabyaha ngo yakifuza kwipfiraho kugira ngo arebane n'Imana. Ngo n'aba bami, abatunzi, abakomeye, abo bushoboza b'imbata n'abo mudendezo ngo bihishe mu mavumo, ngo baravuga ngo ninde ngo ubasha guhagarara adatsinzwe? Ngo kuko umunsi ukomeye w'umujinya usohoye. Kandi ninde ubasha guhagarara adatsinzwe? Ninde ubasha guhagarara adatsinzwe, bantu b'Imana? Tugiye kurebera hamwe umuntu ushobora guhagarara adatsinzwe uwo ari we. Nusanga nawe urimo biraba ari amahire, nusanga utarimo ukora ibyo nza kukubwira byavuzwe n'ijambo ry'Imana bitavuzwe nanjye. Igitabo cy'Abefeso igice cya gatandatu handitsemo umuntu ubasha guhagarara adatsinzwe uwo ari we. Ngibisigaye mukomerere mu mwami no mu bushobozi bwe bwinshi. Igice cya gatandatu cy'Abefeso umurongo wa cumi ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Mwumvishe umuntu ugomba guhagarara adatsinzwe? Umuntu ugomba guhagarara adatsinzwe ni uwambaye intwaro zose z'Imana. Mbese we muvandimwe wambaye zingahe? Niba utambaye intwaro n'imwe ugomba guhagarara utsinzwe, kandi izo ntwaro ngo ugomba kuzambara zose kugira ngo ubashe guhagarara udatsinzwe. Ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abo bushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru.
Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Wa munsi mubi tukomera maruko dufite intwaro z'Imana. Kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Umuntu uhagarara udatsinzwe n'uwambaye intwaro zose z'Imana. Mwumve ngiye kuzibabwira, n'utari uzambaye akanguka ashaka izo ntwaro maze azambare, kugira ngo ubwo Kristo azabaje azabe yiteguye gusanganira Imana. Kandi ntago ari uzaziyambika, ahubwo azasabe Kristo azimwambike. Niyo mpamvu habamo ikintu bita ngo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Turakomeza ku murongo wa 14 w'urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ngo muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri. Intwaro ya mbere ni ugukenyera ukuri. Mbese ubeshya bangahe? Reba niba mu magambo yawe hatabamo ibinyoma, niba utagira amashyengo, mbese ukenyeye ukuri. Yewe n'umwigisha ugomba kureba niba ukenyeye ukuri. Ukuri kugomba kugaragarira mu bintu byose. Intwaro ya mbere ni ukuri. Mbese uvugisha ukuri muntu w'Imana, ibyo ubwiriza haba mu kuri. Niyo mpamvu Pawulo ajya kugira inama Timoteyo ku gice mu rwambere rwa Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 16 yaramubwiye ngo wirinde kubwawe no kunyigisho wigisha uzikomeze, kuko nugira utyo uzikizanya n'abakumva. Niba wigisha ibinyoma utigisha ukuri, inyigisho zawe ntabwo zizagukizanya n'abakumva, ahubwo zizakurimbuzanya n'abakumva. Muntu w'Imana, ijambo ry'Imana ratubwira ngo kwambara intwaro y'ukuri, ngo muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri. Ngo mukenyeye ukuri, iyo niyo ntwaro ya mbere. Mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Mbese muvandimwe, ibyo ukora byose urakiranuka. Niba uri umucuruzi urebe niba utajya wiba abantu. Niba ukora akazi akariko kose ko mu biro urebe niba ugakiranukamo. Kuko ukiranirwa muri bike, ibyinshi n'ibiza ntago azabasha kubikiranukamo. Imana twakagombye kuyikiranukira muri byinshi cyane. Intwaro ya kabiri umuntu w'Imana yambara ni ugukiranuka, ayambitswe na Yesu atayiyambitse. Mukwese inkweto ari zo butumwa bwiza. Mukwese inkweto ari bwo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Abantu b'Imana bakagombye kuba ari ababwiriza. Uwo nguwo ni wo muntu witeguye. Umuntu w'Imana yakagombye kuba ari umubwiriza. Muntu w'Imana utanabwirije mu magambo ngo ubashe gushyanuka ngo wigishe, ngo wafashisha amasengesho. Umuntu kubwiriza bigenda bigira umumaro mwinshi cyane, cyane cyane ku muntu ushaka kuzajya mu ijuru. Cyane iyo ubwiriza mu bikorwa, ukabwiriza no mu magambo. Aha ngaha hari igitabo bita Umurimo wa Gikristo, paje yacyo y'ijana na 31, baravuze ngo imbaraga zongerwa n'imyitozo. Abantu bakoresha ubushobozi bahawe n'Imana bazagenda bagwiza ubushobozi bwo kuyikorera. Abatagira icyo bakora mu murimo w'Imana ntibashobora gukurira mu buntu no mu kumenya ukuri. Abadakora umurimo wo kubwiriza ubutumwa ntibashobora gukurira mu buntu no kumenya ukuri. Umuntu wakwiryamira akanga gukoresha ingingo ze, amaherezo zatakaza imbaraga zose zo gukora. Uko ni ko umukristo udakoresha ubushobozi Imana yamuhaye, uretse no kudakurira muri Kristo gusa, ahubwo azazimiza n'ubushobozi yari afite, ahinduka ikimuga mu by'umwuka. Abihatira gufasha abandi babitewe n'urukundo bakunda Imana na bagenzi babo nibo gusa bashikama mu kuri no kugukomereramo. Umukristo nyakuri ntakora ari Imana bitewe n'igishyika, ahubwo akoreshwa n'ihame bitari umunsi umwe cyangwa ukwezi, ahubwo ayikorera mu buzima bwe bwose. Ni ukuvuga yuko twakagombye gukorera Imana mu buzima bwacu bwose. Niyo mpamvu intwaro Pawulo atubwiye yo kwambara ya kane, mukwese inkweto ari zo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Ngo kandi kigeretse kuri ibyo, mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi yose yaka umuriro.
ngo mutware kwizera nk'ingabo. Umuntu wese asigaye yaduka akavuga ngo mfite kwizera, n'undi akabyuka ngo mfite kwizera. Kwizera buri muntu wese asigaye yarihimbiye ukwe. Ariko hari ukwizera kuvugwa na Bibiliya twakagombye kugira, bundi hari ukwizera kumwe. Uko kwizera kwaravuzwe muri iki gitabo cy'Abefeso igice cya 4 na none umurongo wa 5 haranditswe ngo hariho umwami umwe no kwizera kumwe. Nta muntu ugira kwizera kwe. Kwizera kumwe guturuka muri Bibiliya mu byanditswe byera ngo hariho umwami umwe no kwizera kumwe, ngo n'umubatizo umwe. Umubatizo umwe ni wa wundi nababwiye w'amazi menshi, naho wa Konstantine wo kugahanga uwo ngo ntago ari umubatizo nyakuri. Hariho umwami umwe, kwizera kumwe n'umubatizo umwe. Uko kwizera ko ni ukwiye kuvugwa na Bibiliya. Igitabo cy'Abaroma kiratubwira ngo dore kwizera guheshwa no kumva, kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Habanza ijambo rya Kristo, iyo umaze kuryumva urizera. Ni ukuvuga yuko nta muntu ushobora kugira kwizera atiga ibyanditswe byera. Kwizera ukugira guturutse mu byanditswe byera. Ariko hari umuntu baza ngo ubundi kwizera kwawe gushingiye hehe? Akabura ishingiro ryo kwizera kwe. Uko nguko nta kwizera kukurimo, ntazongere no kuvuga rya jambo ngo gumana kwizera kwawe nanjye ngumana kwanjye. Ahubwo hari ukwizera kumwe kwahishuwe kuvugwa na Bibiliya abantu bose bakagombye kugira. Nubwo abapasiteri bagiye bashyiraho imyizerere igiye itandukanye, ahubwo kwizera nyakuri gushingira muri Bibiliya. Uko Kristo yizeraga akaba ariko wizera, kandi Kristo ntabwo yizeraga bitandukanye n'iby'intumwa ze. Niba utizera kimwe na Kristo n'intumwa ze, aho ngaho ntabwo uri mu myizerere nyakuri. Kristo ni intumwa ze. Hari akantu ngiye kubereka, akantu bajyaga bizera n'akantu bakoraga buri munsi. Akantu bakoraga buri munsi ni nk'urugero ngiye kuba. Bakomezaga isabato, mbese warayikomeza muvandimwe? Igitabo cya Mariko igice cyaho cya mbere umurongo wa 21 haranditse ngo bageze Kaperenawumu, nuko ku isabato yinjira mu isinagogi arigisha. Uwo ni Yesu. Ku isabato Yesu yahagaze mu isinagogi urigisha. Uko niko kwizera kwa Kristo yakomezaga isabato. We kuki utayikomeza muvandimwe? Uko niko kwizera kwa Kristo. No muri Luka igice cya 4 umurongo wa 16 haranditse ngo ajya i Nazareti iyo yarerewe, nuko ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yamenyereye, arahagarara ngo asome. Kristo nk'uko yari yaramenyereye ahagarara mu isinagogi ngo asome. Urwo ni urugero rutoya mbahaye rw'uko Kristo yizeraga. Kristo yizeraga gutyo, kandi natwe twakagombye kuba dufite uko kwizera. Kandi n'abamubanjirije bose bizeraga gutyo. Si ibyo imyizerere y'iki gihe yateye ibusanye n'ijambo ry'Imana. Ababwiriza butumwa baduta babwira abantu gutandukira uko kwizera kw'intumwa za Kristo hamwe na Yesu Kristo. Muntu w'Imana, ndakurarikira kumva icyo ijambo ry'Imana rivuga. Ureka kumva icyo wigishwa n'umuntu runtaka, kuko agakiza ntabwo kabonerwa mu muntu, ahubwo agakiza kabonerwa muri Kristo. Isomo risoza iki cyigisho cyacu cyatubwiraga ngo ngirene kugira ngo muhagarare imbere. Kugira ngo uhagarare imbere ya Kristo, nuko ugomba kuba wambaye intwaro zose z'Imana. Niyo nibwo wabasha guhagarara udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Hari akantu nari nibagiwe kubasomera muri kino gitabo cy'Efeso, kandi nako ni ingenzi. Ni ingenzi kugira ngo nako gakorwe, kuko tubonera imbaraga mu masengesho. Haranditse ngo mwakire agakiza kabe ingofero, mwakire inkota y'umwuka ryo jambo ry'Imana. Musengeshe ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugume rwose kuba maso musabire n'abera. Naho baratubwiye ngo mugume rwose kuba maso musabire n'abera kandi tunasenga. Ibi byose, izi ntwaro zose ntabwo wazigeraho udasenga, utabana n'Imana mu masengesho no kwiga ibyanditswe byera. Niyo mpamvu batubwiye ngo tugomba guhagarara dusenga kandi dushikamye, tumeze nk'abasirikare ba Yesu Kristo bari ku rugamba biteguye guhangana na Satani. Muntu w'Imana, ibyo ngibyo nibyo nkurarikira. Somo risoza
Turarisanga mu gitabo cya Petero ne n'urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cyaho cya kabiri umurongo waho wa mbere haranditse hati nuko mwiyamburi gomwa ryose n'uburiganya bwose n'uburyarya n'ishyari no gusebanya kose mumere nk'iminja zivutse vuba mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuza bageze kugakiza niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza nuko mwiyamburi gomwa ryose n'ububi bwose ngo mwifuza amata y'umwuka. Ijambo ry'Imana ngo niyo mata ubundi ijambo ry'Imana niyo mata y'umwuka niyo akuza umukristu niyo amugeza kugakiza ubundi w'Imana nta yandi mata baho y'umwuka atari ijambo ry'Imana ngo niba warasogongeye ukamenya yuko umwami wacu Yesu Kristu agira neza. Aya magambo ya Petero ndayabifuriza kugira ngo namwe ababera yanyu ature muri mwebwe aba ari cyo cyemezo mufata kugira ngo mubashe guhagarara imbere y'Imana mudatsinzwe. Ikintu nkurarikira muvandimwe itegure gusanganira Imana yawe mu izina rya Yesu amena. Dusenge. Witeka mwami Imana twongeye kugaruka imbere hatugushimira izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tumaze kureba icyigisho cyiza cyane cyavuga ngo ngire nte kugira ngo muhagarare imbere ariwe Kristo. Dusobanukiwe yuko kugira ngo tumuhagarare imbere nuko tugomba kuba twambaye intwaro zose z'Imana. Kuko utambaye intwaro zose z'Imana aratinya kihisha mu mavumo n'ibishyitsi ntabashe kukugera imbere. Niyo mpamvu Mana tugusaba kugira ngo abantu bakurikirire ivuna bakomeze kureba icyo ugenda bararikira gukora muri iki gihe hanyuma bihane bahindukire imitima yabo yabaye akahebwe yezwe nawe kandi nibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu Kristu amena.